njye wabanje kumbwira ko mukunda kandi mbwira nta kibazo mfite umva yazaga buri munsi kwa grand-mère nkahora ndi kumwitaho nkamushakira ibiryo nkagira gute akabona arambaza aba se ko wirirwa umakeya cyane ibintu kubera iki kandi mbona ntabwo ari abantu bose bikora nyine ni ukubera iki usinabwo byibwira ndagukunda aha cyaje tuba twumiwe koko tuba twumiwe ndabimubwira ati oh my god it's been a long time since a girl told me ngo arankunda ahita ambwira ngo I promise you ningera kuri level uriho nanjye nzagufata nk'uko ngomba kugufata nyine nagahise ambwira ngo nawe ndagukunda niko yambwiye nyine ninjya kuri level nk'iyawe nawe nzagukunda nk'uko ngomba kugukunda mama yangu game over. Okay ariko nyine tutangira kumera nkaho dukundana ariko tudakundana atarambwira ijambo na rimwe ategereje nta ntege nacitse kuko ntabwo yagatumaga ari wa muntu ni questioning ngo bigenda gutyo hashize igihe ibintu byose byari step by step niba ari girlfriend nzabifatira igihe mbe girlfriend niba ari fiancé nabyo yabifatira igihe yabivuze kuko abishaka so nuko nyine byagenze buri step uko twayigeragaho niko nabonaga nkunda no kundusha njye nari nzi ko ndi gukina ntabwo ari kuvuga ngo ndi gukina nyine navugaga ariko ntabwo yaba umugabo wanjye ntabwo byashoboka kuko nabonaga nari nzi navugaga si ntabwo bose nyine ntabwo nari nzi ko azaba umugabo wanjye numvaga atazahagera ndetse n'ukuntu turi so different ni umuhungu wakuriye muri Amerika afite amatatuwaje amaherena amaki icyo gihe afite n'ibisuko noneho atazumugura nawe ndi umukobwa w'umunyarwanda bati noneho papa wanjye zamujyana azavuga ati noneho ibyo Kati yazanye sinzi ibyayo ariko icyo gihe cyose twabanje kuba inshuti ni ko umuryango wanjye wari umuzi yari umuntu uri free utifata uvugisha papa gutya uvugisha mama gutya hano byahinduza ukaza nyine ugakifata n'iki akaza mu byumba byacu ukizana icyo kunywa cye yarya akiyongeza dukundana rero ntabwo ari ibintu byatunguranye muri famiye yacu byari abakobwa barabikekaga bati niba udakunda uriya ukunda uyu mama yangu aha cyaje tuba twumiwe koko tuba twumiwe